Ntabwo nabo n'icyo nsubiza rwose ni mumbabarire rwose. Bo nago tuzi ngo twabivugaho iki. Era ko natwe bidutunguye. Yavuzwe nijoro bishyizwe mu bikorwa ku manywa. Ureho nago nzi ngo nagusubiza ngo iki. Natwe byatuguye hejuru. Ntabwo twavuga ngo turabyerekerana ntituhaze. Ese ubu wavuga ko kuba aya masoko yegetsweho imiryango mu rwego rwo guhangana cyangwa se kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 nkamwe nk'abacuruzi mwaba mwarabigizemo uruhare kugaragara mu bucucike kutubahiriza amabwiriza yabaciye nk'amabere bo ntago byabura kubera ko mu isoko nyine ni urujya n'uruza abantu barabyigana bitewe nyine n'ubuzima buri wese abashaka ubuzima ariko nyine cyorezo nacyo kirahangayikishije aga abantu bari kubyumva kimwe nubwo babonaga ko gihari ariko babaga bashaka namaramo ufite nk'izembuto ye mfite ibinyomoro urica mfite ibinyomoro by'ibizungu ibiro 400 ni ibintu byangirika bese sinzi ngo nabyerekerana na bese nk'uko uri kubimbaza nanjye nabikubaza ubu ibicuruzwa mu byerekeje twabijyana he twabona tubijyana he ntaho dufite turi kwangara gutya kabijyana ko abana bacungu bagiye gupfa nabi byarangiye. Ubu nubuye butumwe mvuga agenera abandi bacuruzi. Wavuga kwimiri aya masoko kwegekwaho imiryango kwayo ahanini bitewe nuko mutigeze mwubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Aha ntabwo naba nciye nk'amabere. Twarayubahirije ariko ubwo nyine hari abatwivanzemo nta kundi byagenda nibo baduteje impanuka nk'iyi. Ariko ingamba nagira abacuruzi bagenzi banjye ni uko bakwambara agapfukamunwa uko bikwiye bakirinda kwirinda biruta kwivuza. Nawe ni ibiki wacuruzaga kuri ubu ngubu? Nacuruzaga za pome, nkacuruza imineke byose nacuruza. Hari mwarayimuranguye? Byose byashwanyutse. Byose byashwanyutse. Muri iki gihe bafunze cy'iminsi irindwi ibi bicuruzwa byanyu mufite aho bigura mufite aho muri bubyerekeze mu yandi masoko dufite ntaho dufite nta na hamwe ntaho twari twarateguye rwose nyine ubu twasaba ubufasha mukareba ukuntu ahantu mwaba muducumbikiye wenda tugashaka aho tubicururiza mukashaka ahantu muducumbikira. Imakawunga amafu musohora ibintu bibora ibindi mu bisubizeyo muri cyane rwo kuri wa mbere tariki 17 nibwo itangazo ry'umujyi wa Kigali ryaje hagaragara rifunga igihe cy'iminsi 7 isoko ryo kwa Mutangana mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge ndetse n'isoko ryo mu mujyi rwagati. Impamvu zibi ni mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 nyuma y'ibipimo byafashwe hagagaragara abarwayi benshi mu mujyi wa Kigali. Ikibazo cy'ubucucike mu masoko ni ikibazo cyakunze kugarukaho mu itangazamakuru ndetse n'abayobozi bakagaragaza ko bagiye gufata ingamba zo kubwira abantu bacuruzi mu rwego rwo kubahiriza ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ariko ugasanga hirya no hino n'ubusanzwe ubucucike bukihagaragara ari nayo ntandaro yo kuba aya masoko yegetsweho imiryango. Bamwe mu bacuruzi nk'uko itangazo ryabivugaga abari bafite ibicuruzwa bigaragara ko bishobora kononekara baje guhabwa akanya ko gusohora ibicuruzwa byabo harimo imbuto zitandukanye nk'amaronji, ibinyomoro, imineke ndetse n'ibindi. Gusa urujya n'uruza rw'abakoreraga muri rino soko ryo kwa Mutangana no mu yindi miryango ihashamikiye bari benshi cyane ku buryo buri mucuruzi wese yaranyotewe no gufata ibicuruzwa bye akabijyana nubwo ngo badafite aho bari bubyerekeze. Bamwe muri bo iyo bakuganirije baraturika bakarira ngo kubera yuko icyo ari igihombo kibaziye bakagira n'inama bagira abandi bacuruzi. Mama muri yaza kubyerekeza ibi bicuruzi ngembe ijyanye mu rugo ntabwo naba n'icyo nsubiza rwose ni mumbabarire rwose. Bo ntabwo tuzi ngo twabivugaho iki era ko natwe bidutunguye. Yavuzwe nijoro bishyizwe mu bikorwa ku manywa. Ureho ntago nzi ngo nagusubiza ngo iki natwe byatuguye hejuru ntago twavuga ngo turabyerekerana ntituhaze. Ese ubu wavuga ko kuba aya masoko yegetsweho imiryango mu rwego rwo guhangana cyangwa se kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 nkamwe nk'abacuruzi mwaba mwarabigizemo uruhare kugaragara mu bucucike kutubahiriza amabwiriza yabaciye nk'amabere bo ntago byabura kubera ko mu isoko nyine ni urujya n'uruza abantu barabyigana bitewe nyine n'ubuzima buri wese abashaka ubuzima ariko nyine cyorezo nacyo kirahangayikishije ntabwo abantu bari kubyumva kimwe nubwo babonaga ko gihari ariko babaga bashaka n'amaramo.
ufite nk'ibwo ufite nk'izembuto ye mfite ibinyomoro urica mfite ibinyomoro by'ibizungu ibiro 400 ni ibintu byangirika bese sinzi ngo nabyerekeranaye bese nk'uko uri kubimbaza nange nabikubaza ubu ibicuruzwa mu byerekeje he twabijyana he twabona tubijyana he ntaho dufite turi kwangara gutya twabijyana he kwabana bacungu bagiye gupfa nabi byarangiye ubu nubuye butumwa mvuga bagenera abandi bacuruzi wavuga kwimiri aya masoko kwege kwa imiryango kwayo ahanini bitewe nuko mutigeze mwubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 aha ntabwo naba nciye nk'amabere twarayubahirije ariko ubwo nyine hari abatwivanzemo nta kundi byagenda nibo baduteje impanuka nk'iyi ariko ingamba nagira abacuruzi bagenzi banjye ni uko bakwambara agapfukamunwa uko bikwiye bakirinda kwirinda biruta kwivuza ntawe ni ibiki wacuruzaga kuri ubu ngubu nacuruzaga za pome nkacuruza imineke byose nacuruza harimo arayimuranguye byose byashwanyutse byose byashwanyutse muri iki gihe bafunze cy'iminsi irindwi ibi bicuruzwa byanyumbura mufite aho bigura mufite aho muri bubyerekeze mu yandi masoko dufite ntaho dufite nta na hamwe ntaho twari twarateguye rwose nyine ubu twasaba ubufasha mukareba ukuntu ahantu mwaba muducumbikiye wenda tugashaka aho tubicururiza mukashaka ahantu muducumbikira Bamwe mu baturage banenze uburyo iki gikorwa cyakozwemo ngo kubera yuko ubuyobozi bwakagombye kureberera abaturage ndetse no kubashishikariza kwirinda icyorezo cya COVID-19 aribo bagize uruhare mu gucucika abaturage ukurikije uko ibintu bimeze rero ko mbibona nanjye nk'uko urimo kubireba ibintu biteye ikibazo cyane gikomeye uko urabona aho gukemura ikibazo ndabona ngiye bari kugiteza kuko urabona akavuyo k'abantu bari ahangaha gakobya kanga kabari basanzwe bahari ndabona ahubwo bari kurushaho gusakaza coronavirus nimba hano kwa Mutangana yabihari ahubwo ikigaragara cyo bari kuyikuba imibare myinshi cyane kuko urabona abantu bari kurushaho kwiyongera cyane banegerana ukurikije ukureba ibintu bimeze hano kwa Mutangana ibijyanye no gufungwa kwa aya masoko murateka byatewe n'iki n'ubwirinzi buke ku bacuruzi turatekereza neza yuko ntabwo ari ubwirinzi bw'abacuruzi banga kwa Mutangana ni ikibazo cy'abantu bagenda baza barabasanzemo corona bamuhamagara ahubwo ntiyishyikirize inzego zibishinzwe ahubwo agatoroka akagerageza kwihishahisha mu bantu ugasanga yaragaragaye w'icyo cyorezo haciye igihe none ugasanga ayanduje abandi bari mu isoko bo ntibabimenye ubwo rero ukurikije uko ibintu bimeze ndabone ibintu bitakagombye kugenda uko nguko bari gushaka ubundi buryo babikemuramo nkurikije uko bimeze nkanjye ubu ngubu uburebye abantu bari aha ngaha nimba harimo abantu bafite coronavirus urasanga bayisakaje mu midugudu igize aka gace k'umujyi wa Kigali kose kuko urabona abantu bahuriye aha ngaha barataha mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali urasanga harimo abagiye batanga coronavirus mu bandi baturanye ni igikorwa cyitabiriwe na polisi ndetse n'abayobozi mu nzego zitandukanye twifuje kuvugana n'umuyobozi wungirije w'aka karere ka Nyarugenge wari witabiriye kino gikorwa yirinda kugira icyo dutangariza gusa yaza kutwemerera kutuvugisha nari kumubaza ku kibazo cy'ubucucike bw'abaturage bari bari ku mirongo nimba byo bitaba imbogamizi zo kugaragaraho ikibazo cy'ubwiyongere bw'iyi ndwara ya COVID-19 kuko hagaragaye ikibazo cy'ubucucike bwinshi BTN TV mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge mu gikorwa cyo gufunga isoko ryo kwa Mutangana mu gihe cy'iminsi irindwi Ndindahiro Valensi papi Thank you.